Ariko ubundi icyo apfa wemeye. Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Bigomba guhinduka. Mu giciro cy'amabanki we, banki we, banki hose ubundi banki irahera kugira ngo ikore iki? Ijye ibasha kubika amafaranga y'abaturage ndetse yongere inayabasubize, ariko nayo igiramo inyungu cyane. Kwegera bagukata amafaranga runaka wenda bitewe n'igihe umaze warabikije, kuko nyine bagukoreye izo serivisi zo kukubikira no kukuguriza. Iyo wakugurije amafaranga uzanaho iki? Inyungu, igatera imbere ibintu byiza cyane. Ariko usanga mu buryo bwo gutanga serivisi hariho hazamo imbogamizi. Ariko banki ziradufasha pe cyane, ni ibintu byiza pe, kuko niba nifite miliyoni zanjye ebyiri nkwe mu musaruro wanjye w'ibigori, ndagenda nkazibitsayo aho kugira ngo nzangize cyangwa se nzizane ngo nzishyire ku musego. Kandi bigana mu iterambere ry'igihugu biradufasha. Cyane. Ushobora gusaba amafaranga wabikije bayagurije undi muntu runaka agatera imbere, akazazana we bajya kuyabikuza ugasanga yarayagaruye n'inyungu iriho igeretse, bakayiguhana cyane. Twese tugatezanya imbere pe. Amabanki ni ibintu byiza cyane, kuko kera wasangaga babika ngo mu bibindi, ngo mu ducuma, kwegura amatara agashyiramo ugasanga imbeba zayatwaye, ntumenye irengero ry'amafaranga, ugasanga imbeba zivunjiye cyane. Ni ibibazo pe. Aho kuri ubu ngubu muri banki ni ibintu byiza rwose, baradufasha. Banki aho bava bakagira baradufasha pe cyane. Ariko utubazo turimo tutarimo gukemuka cyane, serivisi gutanga serivisi. Winjira muri banki ugasanga hari iki? Kashiya 1, kashiya 2, kashiya 3, kashiya 4. Ukibaza abakashiya bose bagomba kuba bagiye gute? Bari gukora, batanga serivisi cyane. Ariko urakwaza usanga kashiya 1 arakora, kashiya 2 ntahari, kashiya 3 harakinze, kashiya 4 agiye ngo muri pause. Ukibaza mu by'ukuri cyane izo kashiya bazandikiye kirimo batazajya bakora. Ugasaba baravuze ngo mwihangane mutone umurongo, mama dufasha wihagara muri banki tora umurongo. Kandi biriya byo kutujijisha bazana utuntu tw'uduti bakaduhagarika badushinga agatanga tukamara dukwakwa ari muri parikingi tuba turi ibinyabiziga. Badukorera ahantu tuzajya dukorera imirongo neza. Niba muzi yuko gutora umurongo biri mu bizajya bibaho, bakora akantu bagasakare keza, ariko tuzajya dutondamo umurongo kandi bashyiramo n'udutebe tuzajya twicaramo cyane. Kuko harimo umumama uza yinaniriwe, wenda ari hafi no kwibaruka, akeneye ahantu habanza kwicara akaruhuka. Badushyiramo udufilimi twiza twicaye turebe amakuru serivisi cyane. Ariko iyo tubuze ngo tubasha kujya twicara muri banki kuko dufite n'iwacu twahicara cyane. Serivisi zihute muri banki, serivisi rwose badufashe zihute. Kandi amabranche y'ayo mabanki ugasanga ugiye kuri branche mu mujyi, noneho barakuvuga ngo simbukira ngo kuri branche ya Nyabugogo, kuko uwakorera kuri branche mu mujyi ngo yajye muri umuntu ngo kuri branche ngo ya Nyabugogo nayo ngo wese asanga arwaye, ngo aza gusura mugenzi wa banki ngo branche ngo yiremera, ngo kandi na anti we ngo yararwariye ngo sejika, ngo kandi akora kuri branche nawe ya hehe ngo ya Kimironko. Ukibaza ama branche yose ni famille cyane, ni ibibazo. Kandi ba branche imwe ifunze indi branche nibura ikore. Ntituvuze ngo ni banki iyi n'iyi, kuko amabanki menshi twagiyemo pe, ni ibibazo bikomeye cyane. Kandi noneho muri banki mutubabarire bivuga ngo ubwiherero buhari ngo nubwo bakora muri banki gusa, ngo nubwajera, ngo ubwiherero ngo tuzahara ngo nubwiherero bwana nubwajera. Narasa abantu bazanga bose umuntu aje yakubwe, noneho azabigenza gute? Ni ikibazo gikomeye cyane. Noneho muri banki batubabarire bino bintu byose bigire gute? Ibintu byose bijye ku murongo, bijye ku murongo. Kandi noneho nibagera ari ukuntu noneho n'ukuri wa mukashiya, umukashiya umugeraho ugasanga arimo hejuru gutya, arimo hejuru, harimo ikirahure hagati y'umukiriya, muri kuvugana ushyiraho ugutwi utabyumva neza, ugasanga hagati y'umukashiya n'umukiriya uje kubitsa cyangwa kubikuza harimo imbogamizi ya cya kirahure kimanutse kigira nk'ahangaha, ugasanga yacisha hehe mu munsi gutya akaboko, ngo azane cyangwa bakira ngo nkubikirize, ngo uzane amafaranga ngo yashyire kuri aka kantu ngo yohereze. No nibyo ntabwo ari byiza, nibyo anadukorana nimurebane mu maso, badufashije biriya birahure babyigize hejuru, bakigeze hejuru. Noneho tuye tuganya nkubitse amafaranga yanjye, noneho unyime serivisi nziza. Arakubwira ngo system zo muri banki ngo zirapfuye kandi zigapfa, noneho uwo hirya noneho wari gukora ukibaza sasa zino serivisi z'ingo zijya muri bootcamp ese zagiye mageragere bigenze bite cyane, bikaza kuri serivisi zo muri pause gusa rata ngo ngiye muri pause ngo connection zari zanze zanapfuye kwanza ngiye muri pause babereka ko bakigize hejuru, noneho tujye duhana nanjye umbwire ngo serivisi ngo zahagaze ntabwo uri kuzimpa neza, turebana mu maso mbiri mbiri, nanjye nkwereka ko mbera mubi cyane. Ibi rwose bigomba guhinduka rwose.